Yageze aha ngaha tuzamukirwa. Ndabona wagira ngo ari umuseke. Ndabona wagira ngo ari. Sinumva mukuru wacu yararongoye. Nanjye Ibi bintu uko batabikura. Azaba ari twebwe tuzava iriya ikanarangiye. Ubuse ko tuje turi abashyitsi ibi barabidukuzaho. Asha, njye nanjye nakuraho rwose, njyewe. Tugerayo turebe. Sha. Tugerayo. Ariko mbanza yaranubatse wa. Baramusengera se? Si ibintu urabona atari ibintu by'ibitafari. Nuko ari mu zuba ubundi mugani ibi bintu byavuye he? Ni isuri? Ah, ni ibintu usabwa hano urahashobora. Sha. Abashaka Cyaro si ikintu. rudasinda inzara, rudasinda inzara. Noneho. Ibi bitarerana. Nuko bano baraganje se ngo bari kuhinga. Wagira ngo bari kubyikiza. Iyo batunyoherereza amande y'inzara nanze byeze ngo nirire. Byera byahewe nk'imyumbati ko wagira ngo yera isubira hasi. Sha. Ntabwo barase. Ndahageze. Ndahageze yewe dawe. Imisozi yagiye yuhuruka. Wagira ngo barimutse. Njye numva nanabisoma. Tugere turebe ko turabona umuntu. Hajya buriya uri kujya iwawe harasuhuza ubwo twari twaraheze. Ah, sha urasuhuza man. Suhuza ahubwo nawe. Ayem. Uri kwa da. Reba rero mwe. Nabagiye guhinga mwe. Ubona hakinguye. Yewe. Ayo. Reba biriya byo bagaburira iriya mbwa mwana. Yewe. Yewe kabisa. Muraho. Mumeze neza. Natwe turaho. Turakomeye. Ebasha, aho Niko. sigaye wanga gusohoka ukohereza umugore sha. Komera. Amakuru. Nawe bagasoma. Ukuntu musigaye mutukura. Eko. Ntuhazi se. Mwaye dore mwe mwishwe n'isuka do. Eko Isuka sibangana. Isuka yaratuzonze ariko ni myiza. Ariko ndabona. Kwibera mu cyaro. Nawe warazanye umugore mumeze neza. Ahubwo wabona uko biri kose tumeze neza ariko iterambere hafi ryatugezeho. Nga. Tuzakabarishe reka. Eh. Kuzerera. Muri mu misozi ya Kigali. Abo mugihe tubarongoye. Abagore. Nicyo gituza. Aho shani niyo gahunda ahubwo. Ni muzi cyaro turaho nta mahoro. Umusaza inyuma y'iyo. Yego muzehe hariyo nta kibazo. Reka tugereyo turatuje ni na kure tunaniwe. Tujye turebe tumurebe. Ariko mumeze neza. Ese none se umukecuru we kontumbaza kumva. Nta kibazo. Nanjye umukecuru ndamukumbuye cyane pe. Kuri imyaka ishize yose umuntu atamubona ahubwo reka njye ngiye kumusuhuza nimba ari. Ikibazo hariyo. Siyasizana yaragiye ariko ashobora kuba yaje. Inzu y'abasaza iyo. Ah, ni inzu urabona ariko ngiye yubaka nta Iyo mize nyiriwe neza. Yego baba baramubanye ndababonye baje bakuru baraje. Baraje ndababonye bakuru baraje bameze neza ni abaryohe bahita amabage baraje ni abaryohe. Barize. Yahahongwe ni wirebe. Nuko umwana wanjye. Ni abaryohe murebe. Inka muzaza muze. Impande y'umusenga. Jambo. Yamanye n'umwana wanjye. Ariko si uri uracyarihora. Njyewe. Ndabona n'ubwanwa bwarakuze burya Kigali irarira rwose. Kigali irarira. Jean Paul. Ndabona n'ubwanwa bwaraje sha. Buzangana n'ubwo se. Ariko Ko buza bwirondereza bwanga. Oya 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 oya. Wakuze wakuze wakuze. Rwose mwana wanjye. None se. Ni karibu muze mwicare. Sinaswandangaje sinasuzana mugenzi wawe. Hano umusaza mwana wanjye muhumure rwose. Oya nta kibazo. Yarandangaje None se yarandangaje. Karori yarongoye ryari? Nduzukuruje wowe uri mu buraro ubunga. Ngwino mbanze nguhe karibu mwana wanjye. Ngwino amakuru ya Karori. Si uyu mukazana uyu ni umfasha kantorera udukwi nta wundi ndebe uyu. Karori se yajya gutashya ko abagiye guhahira urugo rwagize ngo Karori aracyagera. Aba bana ni iki? Abahungu be si ngaba ngaba mu nzu. Nari ndi gukwikira agasuka. Nari ndi gukwikira agasuka ngo ndebe. Ariko nizera ko mudafite ebyiri ejo mutazereza guhinga. Kuzana agatebe dingi. Nuko mwana wanjye. Mwakibukika gatebe bana wanjye. Mwicare rwose mugubwe neza. Ahantu ko yewe intebe yanjye ntacyo. Reka duce kuri iyi ngiyi. Ese kuba. Mzee. Wewe. Wiriwe sha. Dore mukuru wawe sha. Mukuru wawe yabaye. Basutanyije. Urabona atabaye umusaza. Aha, reka afite umusindagiza se. Wowe ngo uzasimbura i Kigali. Uyu niwe umenya udukwi, niwe umenyera amazi, umwana we arasimbuka akantahira. Uzagura i Kigali. Ntasimba nawe yarakuze. Umaze kuba igisore. Uyiga buri kinona. Imbwa yanjye irahiga, njya gutashye piyo mu ishyamba no guhinga, nayo ikaba iri kwihigira. Ayizamurira nk'iki kinyamaswa aho ngaho nkaza nkayibagira ikarya nta. Muzeherega nta kibazo, irarya, iranywa, urabona ko ibyibushye nka nyirayo. Ni ukuzazana indi. Cyangwa mworore twebwe ubundi murabona tutarasonzeye Kigali. Se twe turi imbwa mane, batworore twe turi imbwa. Baborore muri he? N'ubundi ndurutwana. Njye kureba utugufari ya sembe nguhareho niba ari byo. Dusekure se urahekenya. Aragusekura agasombe se. Katurebe kaka ashaka kuyifite neza. Yashizemo amenyo yashizemo. Ahubwo muze mubaze i Kigali. Iyo mizira mu cyaro ko ibishyimbo byeze turya ibishyimbo, tukarya ibijumba, tukarya amateke, tukarya imyumbati. Iyi Kigali se murya ibikima? Amazi murya yatuma munaga. Isusi y'amazi. Byabonetse se? Ibyo ngo nibyo byateye i Kigali. Bararya ubugari bakarya amazi y'ubunyobwa ngo barariyera. Mu cyaro turarya imyumbati. Ariko se shiri twego turya ibishyimbo baturishikira. Hasi reka nkubwire. Reka nkubaze garafure. Muraharara. Reka nkubaze. Ubu ngubu koko tuvugishije ukuri. Hagiye ibijumba icyumweru ikwezi kugasigwa. Kandi ntabwo nabishobora rwose. Ubu se ko mbona uteje ibirenge aha mwana wanjye. Nkaba hariya natetse ibishyimbo n'amateke. Ntabwo uri bubirye uraburara. Nakoramo isosi. Turakoramo isosi. Ubwo uzanye ibitunguru. Umva. Umva mwana wanjye. Ariko na ya mavuta uyabike. Turajye tubiriraho. Oya, ngize amahirwe mageze na mukuru wanjye hari nsanze yarateye intambwe. N'uyu murumuna wanjye twabiganiriyeho. Buri ubwo twari turi i Kigali biraka. Tuganiraho, urabizi ko twaguhamagaye, twahuye n'ikibazo, ibiciro bimeze nabi, ntiwabyumva. Ariko hakaba hariho n'akandi gatekerezo umuntu yari afite, natwe turi kwegera hejuru ko wenda natwe twasunika ubuzima, tugira abo tubusunikana nabo nk'uko uyu mukuru wacu yabigenje. Niko rero kugira inama uyu murumuna wanjye, tube twataha tugira ukuntu twakuganiriza, nyine udufashe ku kibazo twahuye nacyo, wenda cy'inzara, yego nacyo twagikemura, ariko turebe uko nyine natwe twubaka ingo muri makeya. Nubwo tutazubakira inaha, naho turi baratuye, ntabwo tuba mu kiraro. Nkaba nagiraga nti ntakubangamiye kandi ntizimbye mu magambo, navugaga nti nkuko hasi urusanzwe udufasha tubaha. Ijambo uvugwa ni ijambo ko numva ijambo ushaka kuvuga umwenyura, mwimwenyuza by'abana by'abatesi, uramwenyura wambwiye ko ndiso. Vuga ijambo ry'abagabo ribwire mukuru wawe. Tega amatwi ubyumve ukuntu bimeze. Ubwo ngubwo nagiraga ngo nkubwire ngo ube wadufasha ka gasambu nyine kari hepfo. Sinaherutse arebye kereka niba hari iyindi mwagurishijeho, mbe nakwandikira ahantu, maze rero uyime nk'inkuracyobo. Yampaye inka sebagaze habikaze ndi umugabo. Uruzura ntabwo kandebe. Uruzura sha. Uruzura. Motera ntarakubwira. Ninda kubwira inkura cyobo bayitanga ryari nicyo ndi kukubaza. Ndi kugira ngo wowe imisambu yawe maze nkwandikira agapapuro yuko ntuzapfa ari njye nzatwara umusaraba nintawutwara uzandege ngo usubize isambu yawe. N'uyu murumuna wanjye nawe nanamubwiye yuko yafata isambu ikaba inkuracyobo ya mama. Nyine kose ko muri kwicirana akajisho se kuzana igitekerezo wewe ntabwo wigeze wazanye umugore utanganije. Papa, uziko bajya bavuga ngo i Kigali ab'i Kigali batunzwe n'urumogi gusa bagatungwa na dunda ubwonko, uzi ko ari ibyo, uzi ko batabesha. Ndabona iki cyana ahubwo enda shamu enda nyura ahangaha ugenda uzanira akabando kanjye hariya kugira ngo mukure mu mutwe. None se hari ikintu ushaka kukubaza uje kuntera umwaku wowe imbere y'abana banjye ushaka kwica uzakiri muzima sha segiye kumwica ufaze abonye afite umura segiye kumutema kumubwira kamwisambu se uramubika ari muzima turabonana sha wese abayizi isunzu y'inkoko ariko turi kumwe. Reka mpike na telefone tukwereke. None se reka nkubaze. None se nasambu mtatira rwo hayo ko muvomera amazi nkamusenyera gukora. Twe ntabwo turi abana bere. None se mutagira isambu twe ntabwo dukeneye kubaho. Abatera twazatera imbere gute? Uratera imbere se uratera imbere uje ari ingura. Njye narinzi ngo baje narinzi ngo umwana yenga urwagwa muhakare mwoka. Muraza gutera umwaka umuzehe wababaye inguracyobo musubira mu bitabi byanyu by'ibiyobyabwenge mugenge.